All right. Oui, vous l'avez. Mwese muhaguruke. Please be seated. Nimwicare. Now, Mr. Kabuga, the Bwana Kabuga Jerefie wo muri riburanisha yatubwiraga mbere yuko dufata ikiruhuko yavugaga ku buryozwa cyaha bwawe kubera ibiganiro byacaga kuri radio RTRM ubwo rero yavugaga umugambi mubisha uhuriweho ubu rero agiye gukomeza avuga uburyozwa cyaha bwawe kubirebana n'ibyo byaha bwana Greffier nguhaye Greffier wiburanisha nguhaye ijambo murakoze bwana perezida hashingiwe ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gutegeka Felicien Kabuga agomba kuryozwa ibyaha bikurikira genocide itsembatsemba guhamagarira abantu gukora genocide ubwinjiracyaha bwa genocide n'itoteza ububasha yari afite muri RTR mu bwamushyiraga ku mwanya w'ubuyobozi watumaga abanyamakuru ba radio RTR mu bagomba kubahiriza amategeko ye yategetse abanyamakuru ba radio RTR mu gukora ibiganiro bya radio bivugwa haruguru mubika kuva kuri 16 kugera kuri 16 hamwe n'ibindi biganiro byahitishijwe kuri iyo radio yari agambiriye cyangwa yarazi ko byashobokaga cyane ko mu gihe cyo gushyira mu bikorwa ayo mategeko ibyo byaha byari gukorwa hashingiwe ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gukangurira abantu gukora icyaha Felicien Kabuga agomba kuryozwa ibyaha bikurikira genocide itsembatsemba guhamagarira abantu gukora genocide ubwinjiracyaha bwa genocide n'itoteza kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite ishingano zo kubikora yakanguriye abanyamakuru ba radio RTR mu gukora ibiganiro bya radio bivugwa haruguru mubika kuva kuri 16 kugera kuri 26 hamwe n'ibindi biganiro byahitishijwe kuri radio RTR imyitwarire ye yagize uruhare runini mu ikorwa ry'ibyo byaha yaragambiriye cyangwa yarazi ko byashobokaga cyane ko mu gihe cyo gushyira mu bikorwa uko guhamagarira abantu gukora ibyaha ibyo byaha byari gukorwa hashingiwe ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gukora umugambi Felicien Kabuga agomba kuryozwa ibyaha bikurikira genocide itsembatsemba guhamagarira abantu gukora genocide ubwinjiracyaha bwa genocide n'itoteza kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yacuze umugambi wo gukora ibiganiro bya radio bivugwa haruguru mubika kuva kuri 16 kugera kuri 26 hamwe n'ibindi biganiro byahitishijwe kuri radio RTRM imyitwarire ye yagize uruhare runini mu ikorwa ry'ibyo byaha yaragambiriye cyangwa yarazi ko byashobokaga cyane ko mu gihe cyo gushyira mu bikorwa uwo mugambi ibiganiro bivugwa haruguru mubika kuva kuri 16 kugera kuri 26 byari guhitishwa hashingiwe ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gushyigikira Felicien Kabuga agomba kuryozwa ibyaha bikurikira genocide itsembatsemba guhamagarira abantu gukora genocide ubwinjiracyaha bwa genocide n'itoteza kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yategetse abantu guhitisha ibiganiro bya radio bivugwa haruguru mubika kuva kuri 16 kugeza kuri 26 ababwira kubihitisha arabitegura ashishikariza abantu kubihitisha abibafashamo kandi ntiyafata ingamba zo kuburizamo itwishwa ryabyo imyitwarire ye yagize uruhare runini mu ikorwa ry'ibyo byaha yarazi ko bishoboka ko ibyo byaha byari gukorwa kandi ko imyitwarire yari gutera inkunga ikorwa ryabyo
Felice Kabuga agomba kuryozwa kuba ikiso cy'abakoze genocide kwera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yategetse abantu guhitisha ibiganiro bivugwa haruguru mu bika kuva kuri 16 kugeza kuri 26 ababwira kubihitisha arabiteguro ashishikariza abantu kubihitisha aborohereza kubikora kandi ntiyafata ingamba zo kuburizamo ihitishwa ryabyo imyitwarire yabaye inkunga mu ikorwa rya genocide yarazi ko genocide yari kuba kandi ko imyitwarire ye yari gutera inkunga ikorwa ryayo Felice Kabuga yari afite inshingano yo mu rwego rw'amategeko yo gufata ingamba zo kubuza ibyo biganiro bya radio kubera impamvu zinyuranye icya mbere nuko ari we wari ukuriye abanyamakuru ba RTLM icya kabiri nuko RTLM yari ishyirahamwe ryashoboraga gukururira abantu amakuba akaba yaragombaga kurigenzura hagamijwe kuribuza kubangamira uburenganzira bw'abandi bantu. Icya gatatu nuko na mbere uregwa yari yaragaragaje imyitwarire mibisha ashyigikira ibiganiro bya radio RTLM byahamagariraga abantu kwanga abo babonaga ko ari abatutsi kubera akazi yakoreye RTLM cyane cyane mu manama yagiranye na Rucogoza icyo gihe wari minisitiri w'itangazamakuru mu gushyingo 1993 no muri Gashyantare 1994 aho uregwa yategetswe guhagarika ibiganiro byo radio byahamagariraga abantu kwica abatutsi uregwa yashyike ibyo biganiro maze bikomeza guhitishwa kuri iyo radio kugera muri Nyakanga 1994 Felice Kabuga yari afite ubushobozi bwo gufata ingamba zo kubahiriza inshingano ze kubera ko yagenzuraga radio RTLM n'abakozi bayo hashingiye kubivugwa haruguru mu bika kuva kuri 16 kugeza kuri 28 Felice Kabuga agomba kuryozwa icyaha cy'ubwumvikane bugamije gukora genocide kubera ko yumvikanye na Ferdinand Nahimana Jean Bosco Bareyagwiza Joseph Nzirorera Habimana Focus Joseph Serugendo na Ephraim Nkezabera kugira ngo bakore genocide yibasiye abatutsi nkuko bivugwa haruguru mu gika cya 8 abari muri ubwo bwumvikane bari baritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abo babonaga ko ari abatutsi bose cyangwa igice cyabo hashingiye ku bivugwa haruguru mu bika kuva kuri 16 kugeza kuri 28 Felice Kabuga agomba kuryozwa kuba mu bwumvikane bugamije gukora genocide kubera ko yumvikanye n'abanyamakuru ba radio RTLM barimo Valerie Bemereki Gaspard Gahigi Noheri Hitimana, George Regio, Cantano Habimana, Anani Nkurunziza, na Philippe Mbirizi, kugira ngo bakore genocide yibasiye abo babonaga ko ari abatutsi. Nkuko bivugwa haruguru mu gika cya 8 abari bahuriye kuri uwo kuri ubwo bwumvikane bari baritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abantu babonaga ko ari abatutsi bose cyangwa igice cyabo. Uburyozwa cyaha hashingiwe ku ngingo ya 6 igika cya 3 ya statute. Felice Kabuga agomba kuryozwa icyaha nk'umuntu ukuriye abandi kubera uruhare abanyamakuru ba radio RTLM yari yakuriye bagize mu byaha bikurikira genocide, itsembatsemba, guhamagarira abantu gukora genocide, ubwinjira cyaha bwa genocide n'itoteza. Kubera ibiganiro bya radio bivugwa haruguru mubika kuva kuri 16 kugera kuri 26 kubera ububasha yari afite Felice Kabuga yagenzuraga nyabyo abanyamakuru ba radio RTLM kubera ko yari afite ububasha bwo kubuza cyangwa guhana imyitwarire yabo Felice Kabuga yarazi cyangwa yari afite impamvu zo kumenya imyitwarire mesha y'abantu yayoboraga kubera umwanya yari afite mu nzego z'imiyoborere ya RTLM no kubera ko yarengeye ibiganiro by'iyo radio arwanya ababinenga ntiyakoresheje ububasha yari afite ngo agenzure ibyabaga bikubiye mu biganiro bya RTLM kandi ntiyakoresheje ububasha yari afite ku banyamakuru bayo yari akuriye bumwe muri ubwo bubasha bwari ubwo kunonosura ibikubiye mu biganiro byahitishwaga kuri iyo radio kugena aho bigomba kugarukira gutanga ibiganiro gutanga amabwiriza guha akazi abanyamakuru no kubirukana kimwe no kubatangaho amaraporo mu nzego zishinzwe gukurikirana ibyaha nk'uburyo bwo kubuza cyangwa guhana imyitwarire mibisha uburyo bizacyabwira Felice Kabuga bwerekeranye n'inkunga yateye abakoze genocide n'uruhare bwe kubyerekeranye n'inkunga cyo kurengera igihugu muri mata 94 Felice Kabuga yategetse kandi abwira interahamwe yagenzuraga gutwara imihoro
n'izindi ntwaro zibijyana ku Gisenyi no kubiha interahamwe zabo ku itariki ya 3 n'ya 7 mata 1994 hagati y'itariki ya 7 mata n'ya 17 nyakanga 1994 izo interahamwe zakoresheje izo ntwaro niyo mihoro mu gutsembatsemba no kwica abantu zabonaga ko ari abatutsi ahitwa kuri Commune Rouge n'ahandi hantu muri prefecture ya Gisenyi hagati y'itariki ya 1 Mutarama 1994 n'ya 17 nyakanga 1994 Felicien Kabuga yafashije mu gwintera hamwe intwaro ibyo yabikoze ubwo yemeraga ko ubucuruzi bwe ndetse n'urugo rwe mu mujyi wa Kigali bikoreshwa mu gikorwa cyo gutoza intera hamwe gukoresha intwaro nyuma hagati y'itariki ya 7 mata n'impera za Kamena 1994 izo ntera hamwe zatorejwe aho hantu zagize uruhare mu kwica no kugirira nabi abantu zabonaga ko ari abatutsi mu mujyi wa Kigali cyane cyane kuri bariyeri yo ku giti cy'inyoni n'ahandi hantu mu mujyi wa Kigali iyo myitozo yorohereje abo bantu bakoze ibyo byaha byo kwica no kugira nabi abatutsi ku itariki ya 25 mata 1994 cyangwa hafi yaho muri Hotel Meridien ku Gisenyi Felicien Kabuga yayoboye inama yarimo Edouard Karemera Mathieu Ngirumpatse na Anatole Nsengiyumva bose hamwe bumvikana gushyiraho ikigega cyo kurengera igihugu mu rwego rwo gukusanya umutungo wo gutera inkunga y'imari n'ibikoresho interamwe zicaga zikanagira nabi abatutsi abari muri iyo nama bari baritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abo babonaga ko ari abatutsi bose cyangwa igice cyabo abantu bari bafite ububasha bwo gucunga ikigega cyo kurengera igihugu harimo Felicien Kabuga wari perezida wacyo Abidja Karengira wari vice president na Stanislas Harerimana wari umunyamabanga nkuko bivugwa haruguru mu gika cya 8 abo bantu bari bagambiriye kurimbura abo babonaga ko ari abatutsi bose cyangwa igice cyabo kuva hafi itariki ya 25 mata 94 Felicien Kabuga yabaye president wa komite y'agateganyo y'ikigega cyo kurengera igihugu abanumwe mubashyiraga umukono ku bintu byerekeranye n'amakonte anyuranye yafungurujwe mu izina ry'icyo kigega mu ishami rya Banki y'Ubucuruzi y'u Rwanda n'irya Banki ya Kigali ku Gisenyi ku mwanya w'ubuyobozi yariho hagati ya mata na Kamena 1994 Felicien Kabuga yagize uruhare mu bikorwa yinera hamwe byo kwica no kugirira nabi abantu zabonaga ko ari abatutsi kubera manama yakoresheje muri Hotel Meridien mu rwego rwo gukusanya inkunga yo kugura intwaro ayo manama yitabirwaga n'abacuruzi benshi bo ku Gisenyi barimo André Singaye Jean Paul Benimana Mirongo Mathias Nyagasaza n'abayobozi ba politiki barimo Mathieu Ngirumpatse Anatole Nsengiyumva na préfet Charles Zirimwa Bagabo byongeye kandi Felicien Kabuga yahaye intera hamwe amafaranga y'u Rwanda 60,000 mu kigo cya gisirikare cya Gisenyi mu rwego rwo kuzisishikariza kwica no kugira nabi abatutsi no kubiziteramo inkunga intera hamwe zaherewe intwaro kuri Hotel Meridien no mu kigo cya gisirikare cya Gisenyi kandi zitangwa na Felicien Kabuga yarahari nyuma hagati ya mata na nyakanga 1994 izo ntera hamwe zakoresheje izo ntwaro mu kwica no kugira nabi abatutsi muri Gisenyi cyane cyane Inyamyumba Commune Rouge ku Nyundo no mu Bisesero mbere yo guha intwaro intera hamwe muri icyo kigo cya gisirikare Felicien Kabuga yabanje kuzitonganya avuga ko zitakoranaga umwete nk'intera hamwe zo mutundi turere bityo Felicien Kabuga amaze kuzitegeka kuzibwira ibyo zikora no kuzishikariza aziha agahimbaza musiki k'amafaranga izo ntera hamwe zari zahawe intwaro zagiye kwica no kugira nabi abo zabonaga ko ari abasivile b'abatutsi muri Gisenyi n'ahandi hantu mu Rwanda
nko hagati y'itariki ya 25 mata 94 n'ya 17 nyakanga 94 Felicien Kabuga yahaye intera hamwe indi nkunga y'amafaranga yo kuzisishikariza gukora ubwicanyi muri Gisenyi cyane cyane kuri Commune Rouge no muri Nyamyumba. Yatanze kandi amamodoka ye kugira ngo atware intwaro nabo babonaga ko ari abatutsi bakajyanwa kuri Commune Rouge maze intera hamwe zikabicirayo zikoresheje intwaro zari zaraherewe mu kigo cya gisekari cya Gisenyi no kuri Hotel Meridien ku Gisenyi. Yahaye kandi impuzankano amafaranga n'ibiribwa intera hamwe zicaga ababonaga ko ari abatutsi ku Kimironko muri Kigali. Ibindi bitero byabereye ku dusozi two mu Bisesero muri prefecture ya Kibuye ku matariki atazwi muri Gicurasi no muri Kamena 94. Intera hamwe zo ku Gisenyi zitwaje intwaro zari mu zaherewe intwaro mu kigo cya gisirikare cyo ku Gisenyi no kuri Hotel Meridien ku Gisenyi. Izo ntwaro zitangwa Felicien Kabuga akaba yarahari kandi ari nawe zari zakomotseho zagiye kudusozi two mu Bisesero kuri prefecture ya Kibuye gutanga inkunga mu kurwanya abatutsi barimo guhangana n'ibitero bakoresheje intwaro gakondo nubwo abo batutsi bagerageje kwirwanaho benshi muri bo barijwe kuri tariki ya 7/1994 mu gihe interahamwe za Felicien Kabuga zo mu Kimironko muri Kigali zamuhaga araporo ku bikorwa byazo byo kwica no kugira n'abatutsi byaberaga ku Kimironko n'ahandi hantu mu mujyi wa Kigali. Bityo rero yari ari neza ibyaha interahamwe zarimo gukora hagati ya mata na nyakanga 94. Felicien Kabuga yacuze umugambi w'ubwicanyi yarabugambiriye cyangwa yarazi ko interahamwe zo ku Mirongo no ku Gisenyi yari akuriye kandi yarafite mu ijambo zarimo kwica abantu zabonaga ko ari abatutsi abantu bavuga muri iyo nyandiko y'ibirego. Uburyoza cyaha kubera ibikorwa bivugwa haruguru muri mu bika 44 kugeza 53 Felicien Kabuga agomba kuryozwa ibyaha bikurikira: genocide kubera kwica no kugira naba batutsi icyaha kitamuhama akaryozwe icyo kuba ikitso cy'abakoze genocide. Agomba kuryozwa kandi ubwinjiracyaha bwa genocide kubera kugerageza kwica no kugirira naba batutsi guhamagarira abantu gukora genocide kubera ko yahamagariye abantu mu buryo butaziguye kandi mu ruhame gukora genocide yibasiye abatutsi. Ubwumvikane bugamije gukora genocide n'itsembabwoko kubera kwica abatutsi. Uburyo zacyaha hashingiwe ku ngingo 6 stati ya mbere ya stati. Felicien Kabuga agomba kuryozwa gukora genocide itsembabwoko n'ubwinjiracyaha bwa genocide kubera ko imyitwarire ye ifatwa nk'igize ibyo byaha ku rwego rumwe no gushyira mu bikorwa igikorwa gifatika kigize ibyo byaha yaragambiriye ko ibyo byaha bikorwa cyangwa yarazi ko bizakorwa. Mu rwego rw'umugambi mubisha uhuriweho mu buryo bwawo bwibanze Felicien Kabuga agomba kuryozwa genocide itsembatsemba n'ubwinjiracyaha bwa genocide. Yagize uruhare mu mugambi mubisha uhuriweho mu buryo bwawo bwibanze wari ufite intego rusange yo kuguba interahamwe zo ku Gisenyi n'izo ku Kimironko ku nkunga ya Felicien Kabuga zari gukora genocide n'itsembatsemba zibasira abantu zabonaga ko ari abatutsi. Felicien Kabuga yari agambiriye ko genocide ikorwa. Abantu bari muri uwo mugambi mubisha uhuriweho ni Felicien Kabuga n'interahamwe zo ku Gisenyi n'izo ku Kimironko. Kubera ibikorwa bye Felicien Kabuga yategetse abantu kwica no kugira naba batutsi hifashishijwe inkunga ye ababwira kubikora, ategura ubwo bwicanye ashishikariza abantu kubikora abibafashijemo. Bityo rero nibura yagize uruhare runini muri ibyo byaha interahamwe zo ku Gisenyi n'izo ku Kimironko zaritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abantu zabonaga ko ari abatutsi bose cyangwa igice cyabo kandi zari zisangiye intego rusange yo mugambi mubisha uhuriweho. Nizo zatsotsobye icyaha
genocide n'ikisemabwoko niba hari interahamwe zitari zifite iyo ntego cyangwa ngo zibe muri uwo mugambi rusange Felicien Kabuga n'interahamwe zo kugisenyi zo kukimironko bo bari bafite iyo ntego ndetse basangiye uwo mugambi kandi barazikoresheje cyangwa bagerageje kuzikoresha mu gikorwa cyo gukora genocide Felicien Kabuga yashakaga ko iyo nyitwarire mibisha isobanurwa haruguru ishyirwa mu bikorwa hashingiye ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gutegeka Felicien Kabuga agomba kuryozwa icyaha cya genocide n'ikitsembatsemba yari ku mwanya w'ubuyobozi kandi yategetse interamwe zo ku Kimironko n'izo ku Gisenyi zagombaga kubahiriza amategeko ye gutwara imihoro n'izindi ntwaro zibijyana ku Gisenyi anategeka intera hamwe zo ku Gisenyi kwica no kugira nabi cyangwa gufata nabi abo babonaga ko ari abatutsi yaragambiriye cyangwa yarazi ko byashobokaga cyane ko mu gihe cyo gushyira mu bikorwa ayo mategeko ibyo byaha byari gukorwa hashingiye ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo guhamagarira abantu gukora ibyaha Felicien Kabuga agomba kuryozwa icyaha cya genocide n'ikitsembatsemba kubera ibyo byo yakoze nibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yahamagara interahamwe zo ku Gisenyi kujyana imihoro n'izindi ntwaro ku Gisenyi anahamagara interahamwe zo ku Kimironko n'izo ku Gisenyi kwica kugira nabi cyangwa gufata nabi mu bundi buryo abo babonaga ko ari abatutsi imyitwarire ye yagize uruhare runini mu ikorwa ry'ibyo byaha yaragambiriye cyangwa yarazi ko byashobokaga cyane ko mu gihe cyo gushyira mu bikorwa uko guhamagarira abantu gukora ibyo byaha byari gukorwa hashingiwe ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gucura umugambi Felicien Kabuga agomba kuryozwa icyaha cya genocide n'ikitsembatsemba kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yacuze umugambi wo gutwara imihoro n'izintwaro kujya ku Gisenyi urwo kwica kugira nabi no gufata nabi mu bundi buryo abo banaga ko ari abatutsi byakozwe n'interahamwe zo ku Gisenyi n'izo ku Kimironko zifashishije inkunga yazihaga imyitwarire ye yagize uruhare runini mu ikorwa ry'ibyo byaha yaragambiriye cyangwa yarazi ko mu gihe cyo gushyira mu bikorwa uwo mugambi byashobokaga yuko ibyo byaha byari gukorwa hashingiwe ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gushyigikira Felicien Kabuga agomba kuryozwa icyaha cya genocide n'ikitsembatsemba kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yategetse interahamwe gukora genocide yibasiye abo yabonaga ko ari abatutsi ku Gisenyi no ku Kimironko azibwira kuyikora arayitegura azishishikariza kuyikora abizifashijemo kandi ntiyafata ingamba zo kuyiburizamo imyitwarire ye yagize uruhare runini mu ikorwa ry'ibyo byaha yarazi ko ibyo byaha byashoboraga gukorwa kandi ko imyitwarire ye yari gutera inkunga ikorwa ryabyo ikorwa ry'ibyo byaha Felicien Kabuga agomba kuryoza kuba ikitso cyabakoze genocide kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yategetse interahamwe zo ku Gisenyi kubikora Felicien Kabuga yari afite inshingano zo ku buriza abo izo nterahamwe ze kuko bari munsi ye kandi niwe wari uri ukuriye izo nterahamwe zo ku Gisenyi na Kimironko azishishikariza kubikora abazifashijemo kandi Felicien Kabuga nanone yari afite inshingano zo mu rwego rw'amategeko zo gufata ingamba zo ku biburizamo Felicien Kabuga yari afite kandi ubushobozi bwo gufata ingamba zo kubaburiza izo nshingano zo kubera ko yari afite ububasha n'ubuyobozi bw'ijambo kubera ibivuzwe
haruguru mu bika bya 44 Felice Kabuga agomba kuryozwa bwumvikane bugamije gukora genocide kubera ko yumvikanye interahamwe zo kugisenya n'izo ku Kimironko kugira ngo bakoreshe genocide yibasiye abo babonaga ko ari abatutsi nkuko bivugwa haruguru mu gika cya 8 abari bahuriye kuri uwo mugambi bwo bwumvikane bari baritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abo babonaga ko ari abatutsi bose cyangwa ice cyabo kubera ibivugwa haruguru mu bika 44 na 53 Felicien Kabuga agomba kuryozwa ubwumvikane bugamije gukora genocide kubera ko yumvikanye na Edouard Karemera Mathieu Ngirumpatse Anatole Sengiyumva Abija Kilingira na Stanislas Harerimana kugira ngo bakore genocide yibasiye abo babonaga ko ari abatutsi nkuko bivugwa haruguru mu gika cya 8 abari bahuriye kuri ubwo bwumvikane bari baritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abo babonaga ko ari abatutsi bose cyangwa igice cyabo uburyoza cyaha hashingiwe ku ngingo ya 63 ya statut Felicien Kabuga agomba kuryozwa nk'umuntu wari ukuriye abandi genocide n'itsembatsemba kubera ko interahamwe zo kugisenyi n'izo ku Kimironko yari akuriye zagize uruhare muri genocide yagenzuraga nyabyo interahamwe zo kugisenyi n'izo ku Kimironko ku buryo zashoboraga kubuza cyangwa guhana imyitwarire yazo yarazigenzuraga zubahirizaga amategeko azihaye kandi zari zikeneye inkunga ye igizwe n'amafaranga ibiri amafaranga ibiribwa intwaro n'ibindi bintu yazihaga nk'amayoga mu rwego rwo kuzishishikariza Felicia Kabuga yarazi cyangwa yarafite impamvu zo kumenya imyitwarire mibisha y'abantu yarakuriye kubera ko yabateraga inkunga kandi akaba yaragezwagaho amaraporo ku bikorwa byabo byo kwica no kugira n'abatutsi ntiyakoresheje ububasha yarafite kugira ngo abuze izo nterahamwe kugira iyo myitwarire mibisha ntiyazitanzeho raporo mu nzego zari zibishinzwe gukurikirana ibyaha kandi ntiyazihannye mu bundi buryo mu byo atakoze kugira ngo aburezemo ibikorwa by'interahamwe zo ku Gisenyi n'izo ku Kimironko kandi abizihanire harimo no kuba atarahagaritse inkunga yose y'imari n'ibikoresho yaziteraga uburyozwa cyaha bwa Felicien Kabuga bwerekeranye n'interahamwe uko hagati y'itariki ya mbere Mutarama 94 na Nyakanga 94 Felicien Kabuga hamwe na Gracien Murenzi Faustin Munyakazi Edmond Muhutu Gerasse Hene haje abakiga Ildefonse Mugabo n'abandi bataramenyekana bemeranyije gucura umugambi gushyiraho no gutera inkunga y'imari itsinda ry'abantu bitwaraga gisirikari bazwi nk'interahamwe za Kabuga muri segiteri ya Kimironko muri Kigali bari bagamije guhembera urwango rushingiye ku moko hagati y'abahutu n'abatutsi muri segiteri ya Kimironko bafite intego yo gukora genocide yibasiye abo babonaga ko ari abatutsi hagati y'itariki ya 6 Mata no hagati muri Gicurasi 94 Felicien Kabuga n'interahamwe ze zirimo Gracien Murenzi Faustin Munyakazi Edmond Muhutu Gerard Sehene haje abakigana Ildefonse Mugabo bari bahuje umugambi rusange wo gukora genocide yibasiye abatutsi bashyize mu bikorwa uwo mugambi bica kandi bagirira nabi abo babonaga ko ari abatutsi muri segiteri ya Kimironko hamwe mu hantu habereye ibikorwa byo kwica no kugira nabi abatutsi ni ku kigo cy'amashuri cya Karama hafi y'itariki ya 10 kugera ku ya 11 Mata 94 kuri bariyeri ya mbere y'urugo rwa Felicien Kabuga hafi y'itariki ya 7 kugera ku ya 14 Mata 94 imbere y'urugo rw'umututsikazi witwa Mukandagiro hafi y'itariki ya 7 kugera ku ya 25 Mata 94 ahantu hazwi nko kwa konseye naho hagati y'itariki ya 7 kugera ya 25 Mata 94 ni imbere y'urugo rw'umuryango wa Mushimire hafi y'itariki ya 14 kugera ku ya 15 Mata 94 Felicien Kabuga yagize uruhare mu bikorwa bibisha by'izo nterahamwe mu buryo bukurikira yazihaye
abantu ahantu ho gukorera amanama mu gipangu cye cy'Akimironko yazihaye impuzankano yazishishikarije aziha amafaranga n'uburyo bwo kuzitwara mu gihe cyo kujya no kuva mu matingi kandi ntiyafashe ingamba zo kuburizamo ibyaha zakoze muri icyo gihe zimwe muri zo nterahamwe zabaga mu gipangu cye zihakora akazi k'ubuzamu Intaramwe za Kabuga zakomeje kujya zimugezaho amaraporo ku bwicanyi zakoraga yaragambire cyangwa azi ko abatutsi bicwa kandi bakagirirwa nabi hifashijwe inkunga ye ku itariki idasobanurwa yo muri Gicurasi 94 Gerard Sehene na Haja Bakiga barabayozi b'intaramwe za Felicien Kabuga zo ku Kimironko bamuhaye amaraporo ku bikorwa byo kwica no kugira nabi abatutsi ubwo bazaga ku Gisenyi kumugezaho amakuru ku bikorwa byaberaga ku Kimironko byerekeranye no kwica no kugira nabi abo babonaga ko ari abatutsi Felicien Kabuga yari afite ububasha budakomoka ku mategeko ku nterahamwe zo muri Kimironko muri Kigali zakoze ubwicanyi zubahirizaga amategeko atanze kandi zari zikeneye inkunga ye izo nterahamwe zabagiwe mu rugo zikanarurinda kandi yarazemere kubikora zimwe muri zo zamukoreraga imirimo inyuranye irimo akazi ko mu rugo kurinda umutekano n'ubushoferi naho izindi zari zituye muri ako gace kandi zitabiraga imyitozo uburyozwa cyaha kubera ibikorwa bivugwa haruguru mu bika 56 kugeza 71 Felicien Kabuga agomba kuryozwa ibyaha bikurikira genocide kubera kwica no kugira nabi abo babonaga ko ari abatutsi icyo cyaha kitamuhama akaryozwa kuba ikitso cy'abakoze genocide agomba kuryozwa kandi ubwinjira cyaha bwa genocide kubera kugerageza kwica no kugira nabi abatutsi ubwumvikanye bugamije gukora genocide n'itsembatsemba kubera kwita abatutsi umwanzi no kukangurira abantu kubikora kubica uryozwa cyaha hashingiye ku ngingo ya 6 Felicien Kabuga agomba kuryozwa gukora genocide ubwinjira cyaha bwa genocide guhamagarira abantu gukora genocide n'itsembatsemba kubera ko uruhare rw'imyitwarire ye muri ibi byaha ruri ku rwego rumwe no gukora igikorwa gifatika kigize ibyo byaha yaragambiriye ko ibyo byaha bikorwa cyangwa yarazi ko bizakorwa kubera kuba mu mugambi mubisha uhuriweho mu buryo bwa ubwibanze Felicien Kabuga agomba kuryozwa genocide ubwinjira cyaha bwa genocide n'itsembatsemba yagize uruhare mu mugambi mubisha uhuriweho mu buryo bwa ubwibanze warugamije muri rusange gukora genocide n'itsembatsemba ryibasiye abo yabonaga ko ari abatutsi kandi yaragambiriye ko ibyo byaha bikorwa abantu bari muri uwo mugambi mubisha uriho ni Felicien Kabuga n'interahamwe ze zirimo Gracien Murenzi Faustin Munyakazi Edmond Muhutu Gerard Sehene Haja Bakiga Ildefonse na Mugabo interahamwe za Kabuga zishe kandi zigirira nabi abo babonaga ko ari abatutsi kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yarafite inshingano zo kubikora Felicien Kabuga yabwiye abantu kwica no kugira nabi abatutsi arabibashishikariza kandi abibafashamo bityo nibura yagize uruhare runini muri genocide itsembatsemba n'ubwinjiracyaha bwa genocide interahamwe za Kabuga zari zaritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abo babonaga ko ari abatutsi bose cyangwa igice cyabo kandi zari zisangiye intego rusange y'uwo mugambi mubisha uhuriweho nizo zatsotsobye ibyo byaha niba hari interahamwe zitari zifite iyo ntego cyangwa ngo zibe muri uwo mugambi rusange izo nterahamwe zakoreshejwe na Felicien Kabuga n'interahamwe za Kabuga kandi bo bari bafite iyo ntego ndetse bahuje uwo mugambi hashingiye ku buryo bw'uryozwa cyaha bwo guhamagarira abantu gukora icyaha Felicien Kabuga agomba kuryozwa genocide icyo cyaha kitamuhama akaryozwa icyaha kuba ikitso cy'abakoze genocide agomba kandi kuryozwa icyaha cy'itsembatsemba kubera ibyo yakoze nibyo atakoze kandi yarafite mu nshingano
zo kubikora yashishikarije intaramwe zo kwica kugira nabi cyangwa gufata nabi mu bundi buryo abantu zabonaga ko ari abatutsi imyitwarire yagize uruhare runini mu ikorwa ry'ibyaha yaragambire cyangwa yarazi ko byashobokaga cyane kuba hashingiwe ku buryo bw'uburyozwa cyaha bwo gushyigikira Felicien Kabuga agomba kuryozwa genocide n'itsembatsemba kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yarafite inshingano zo kubikora yategetse intera hamwe zuze gukora genocide n'itsembatsemba byibasiye abatutsi azibwira kuri kuyikora arayitegura azishishikariza kuyikora abifashijemo kandi ntiyafata ingamba zo kuburizamo ibyo byaha imyitwarire ye yagize uruhare runini mu gikorwa cy'ibyo byaha yarazi ko ibyo byaha byashoboraga kuba kandi ko imyitwarire ye yari gutera inkunga ikorwa ryabyo Felicien Kabuga agomba kuryozwa kuba ikitso cy'abakoze genocide kubera ibyo yakoze n'ibyo atakoze kandi yari afite inshingano zo kubikora yategetse intera hamwe ze gukora genocide yibasiye abantu zabonaga ko ari abatutsi arayitegura azibwira kuyikora arabizishishikariza abizifashamo kandi ntiyafata ingamba zo kuyiburizamo imyitwarire ye yagize uruhare mu ikorwa rya genocide yarazi ko genocide yari gukorwa kandi ko imyitwarire ye yari kugera uruhare mu ikorwa ryayo kubera impamvu zikurikira Felicien Kabuga yari afite inshingano zo mu rwego rw'amategeko zo gufata ingamba zo kubuza interahamwe zo gukora genocide n'itsembatsemba icya mbere nuko ari we wari uzikuriye icya kabiri no kuba yarazigenzuraga zigize umutwe washoboraga gukurikira gukururira abantu amakuba bityo akaba yaragombaga kugerageza kuzibuza kubangamira uburenganzira bw'abantu bw'abandi bantu icya gatatu nuko na mbere yari yararanzwe n'imyitwarire mibisha azitera inkunga Felicien Kabuga kandi yari afite ubushobozi bwo kugira icyo akora kuri izo ntera hamwe ze kubera ko ari we wayishinze washinze iryo tsinda afite ubushobozi bwo kuri sesa kandi akaba yarakomeje kuri tera inkunga y'imari n'ibikoresho no kuba buri gihe yarahabwaga maraporo ku bikorwa byazo cyane cyane byo kwica no kugira nabi abo babonaga ko ari abatutsi kubera ibivuga haruguru mu bika 36 kugira 71 Felicien Kabuga agomba kuryoza ubwumvikane bugamije gukora genocide kubera ko yumvikanye intera hamwe ze zirimo Gracien Murenzi, Faustin Munyakazi, Edmond Muhutu, Gérard Sehene, Haja Bakiga na Ildefonse Mugabo kugira ngo bakore genocide yibasiye abatutsi. Nk'uko bivugwa haruguru mu gika cya 8 abari bahuriye kuri ubwo bwumvikane bari baritswemo n'igitekerezo cyo kurimbura abantu bose cyangwa igice cyabo babonaga ko ari abatutsi uburyozwa cyaha hashingiwe ku ngingo ya 66 igika cya 3 ya statute Felicien Kabuga agomba kuryozwa nk'umuntu wari ukuriye abandi icyaha cya genocide n'ikitsembatsemba kubera ko interahamwe zo ku Kimironko yarakuriye zagize uruhare muri genocide no mu itsembatsemba yagenzuraga nyabyo interahamwe zo ku Gisenyi zo ku Kimironko ku buryo yashoboraga kubuza cyangwa guhana imyitwarire yazo yarazigenzuraga zubahirizaga amategeko atanze kandi zari zikeneye inkunga ye y'amafaranga ibiribwa intwaro n'ibindi bintu yazihaga nk'amayoga mu rwego rwo kuzishishikariza Felicien Kabuga yarazi cyangwa yarafite impamvu zo kumenya imyitwarire mibisha y'abantu yarakuriye kubera ko yabateraga inkunga kandi akaba yaragezwaga hama raporo ku bikorwa byabo ntiyakoresheje ububasha yarafite kugira ngo abuze izo ntera hamwe gushyira mu bikorwa imyitwarire mibisha yazo ntiyahaye amakuru inzego zari zishinzwe gukurikirana ibyaha kubikora zarimo gukora kandi ntiyazihanye mu byo atakoze kugira ngo abuze interahamwe gukora ibyaha kandi harimo kuba atarahagaritse inkunga yose y'imari y'ibikoresho yateraga interahamwe zo ku Kimironko no kuba atarasheshe iryo tsinda cyangwa ngo azitegeke Perezida buretse gato Bwana Altit bibaza niba wenda kwareka karangiza mbere yuko dufata ikindi kiruhuko urabitekerezaho iki
président, nous sommes. Bwana président, turemera yuko yarangiza isoma ry'inyandiko y'ibirego. Président, urakoze bwana Altit. Ushobora gukomeza bwana Greffier usome iki gice cya nyuma. Felicien Kabuga yashishikarije abantu gukora genocide. Muri Gashyantare cyangwa Werurwe 94 ku itariki itavugwa yari yo muri meeting yabereye ku kigo cy'amashuri abanza cya Musave muri prefecture ya Kigali, Felicien Kabuga yagejeje ijambo ku mbaga y'abantu baraho maze avuga ko abatutsi ari umwanzi. Yagejeje ijambo kuri iyo mbaga y'abantu agamije guhungabanya uburenganzira bw'ibanze bw'abatutsi burimo ubwo kugira umutekano agaciro gakwiye muntu nubwo kudakorera ibikorwa bihungabanya bikomeye imitekerereze ye. Iyo meeting ikimara kurangira, interahamwe zaraho ziraye mu bantu b'Imusave zabanaga ko ari abatutsi zirabakubita kandi zisahura imitungo yabo. Kuzina inshuro zinyuranye by'umwihariko mu nama yagiranye na Minisitiri w'itangazamakuru mu gushyingo 93 no ku itariki ya 10 Gashyantare 94, Felicien Kabuga yavuze ko abatutsi ari umwanzi. Ibi byerekana ko mbere y'itariki ya 6 Mata 94, Felicien Kabuga yarangwaga n'ibitekerezo byo kwanga abatutsi no gushaka kubakorera genocide, kandi ko yari afite ububasha n'umwanya mu kazi byamubahaga ubushobozi bwo kuba yatuma abandi bantu bagaba ibitero kubo babonaga ko ari abatutsi. Ku itariki ya 7 Mata 94, mu itangazo ryahise kuri radio rimenyesha abantu inkuru y'urupfu rwa Perezida Habyarimana, ryahitishijwe n'abanyamakuru ba radio RTLM babitegetswe na Felicien Kabuga, ndetse no mu nama yo gukusanya inkunga uregwa yakoresheje muri Hotel Meridien kuva muri Mata kugera muri Kamena 94, Felicien Kabuga yavuze ko abatutsi ari umwanzi. Ku itariki itazwi yo muri Gicurasi 94, Felicien Kabuga yakoresheje inama mu cyumba cy'amanama cya prefecture ku Gisenyi, ahamagarira abantu baraho ku buryo butaziguye kandi mu ruhame gukomeza kwica abatutsi. Iryo jambo yarivuze agambiriye guhungabanya uburenganzira bw'ibanze bw'abatutsi burimo n'ubwo kugera umutekano, icyubahiro gikwiye umuntu no kudakorerwa ibikorwa bihungabanya bikomeye imitekerereze ye. Muri Mata cyangwa muri Gicurasi 94 ku itariki itazwi, Felicien Kabuga yafashe ijambo mu nama yabereye kuri stade ya Ruhengeri. Muri iryo jambo yagejeje ku mbaga y'abantu bari bateraniye aho maze abakangurira kwica umwanzi aho bamubonye hose. Abenshi mu bari bateraniye aho bari interahamwe zo mu masegiteri anyuranye ya prefecture ya Ruhengeri zari zirangije imyitozo mu rwego rwo gutegura iyicwa ryabo babonaga ko ari abasivile b'abatutsi. Icyo gihe mu Rwanda byari bizwi ko ijambo umwanzi ryasobanuraga abatutsi bose iyo bava bakagera, kandi ibyo bintu na Felicien Kabuga yarabizi. Iryo jambo yarivuze agambiriye guhungabanya uburenganzira bw'ibanze bw'abatutsi burimo n'ubwo kugira umutekano, icyubahiro gikwiye muntu no kudakorerwa ibikorwa bihungabanya bikomeye imitekerereze ye. Uburyozwacyaha hashingiye ku ngingo ya 6 gika cya mbere ya statute. Felicien Kabuga agomba kuryozwa kuba yarakoze icyaha cyo guhamagarira abantu gukora genocide kubera imyitwarire ivugwa haruguru mu bika bya 81-84, kubera igikorwa cyo guhamagarira abantu abigambiriye ku buryo butaziguye kandi mu ruhame gukora genocide yibasiye abatutsi. Agomba kuryozwa kandi kuba yarakoze icyaha cyo gutoteza kubera amadiskuru yavuze yibasira abo babonaga ko ari abatutsi, bityo akaba yarabangamiye uburenganzira bw'ibanze bwabo burimo n'ubwo kugira umutekano, icyubahiro gikwiye. Impamvu nyongera gihano. Bimwe mu bintu bigize uburyozwa cyaha buvugwa mu nyandiko y'ibirego cyangwa ibyaha urugereko rwa mbere rw'iremezo rusanga
bidahama uregwa byafatwa nk'impamvu nyongera gihano kuri Felicien Kabuga izindi impamvu nyongera gihano nizi zikurikira umwanya yariho no kuba yaratatiye ikizera abantu bari bamufitiye kuba yarakoze ibyaha abigambiriye kuba ibikorwa bye by'urugomo bitesha agaciro abantu byaribasiye no kuba abantu muri no nigihe ibyo byaha byamaze bikorwa bimaze byateye ababikorewe muri uru rubanza nta kimenyetso cyashyingirwaho havugwa ko Felicien Kabuga afite impamvu nyoroso cyacyaha bityo yakoze ibyaha atakoze kandi yarafite inshingano zo kubikora murakoze president murakoze bwana Greffier reka dufate ikiruhuko turasubira hanga turagaruka hano saa 10:45 muhaguruke. Okay.